Akunze bakunduzima Health Care turabasuhuje twongeye kugaruka mu ivuriro Kunduzima Health Care tubaganirira ku nyunganiramirire supplement yitwa Spirulina tablet. Spirulina tablet ni inyunganiramirire nziza izwi ku ruhando mpuzamahanga. Iyi Spirulina by'umwihariko mu mayikoresheje agira ubuzima bwiza ndetse akagira impagarike n'ubugingo mu kutagira uburwayi butandukanye. Iyi Spirulina tablet ni Spirulina ikozwe mu masheka kandi iyi Spirulina ikaba ikozwe muri proteine animal na proteine vegetale, ndavuga intungamubiri zikomoka ku matungo n'intungamubiri zikomoka ku bimera. Iyi Spirulina ikozwe mu byatsi bitandukanye ariko by'umwihariko ikaba yaragenewe abantu bazahajwe n'indwara zitandukanye nk'abarwayi za malariya, abarwayi igicuri, abarwara diabete, abarwayi hypertension, abagizweho n'ingaruka za COVID-19, abafite ikibazo cya immunite, ibibazo by'imitsi. Mbese iyi Spirulina irabafasha kuko abantu bazahajwe n'indwara zitandukanye bagakoresha iyi Spirulina irabafasha. By'umwihariko Spirulina irimo vitamini A ifasha ku maso ndetse igafasha ubwonko, ikagira uruhare mu gukomeza imisatsi ntipfuke kubera ko iyi Spirulina ikungahaye kuri vitamini. Kabiri, Spirulina ikungahaye kuri vitamini D. Vitamini D ikomeza amagufwa ndetse n'amenyo. Ikungahaye kuri fer. Fer ifasha umubiri gukora amaraso, ni nziza cyane ndetse no gusapurayinga oxygene mu bice by'umubiri bitandukanye. Spirulina ikungahaye kuri iode. Iode nayo ifasha imikorere myiza y'umutima, umutima ugakora neza. Ikungahaye kuri magnesium. Magnesium ni vitamine ifasha umubiri kongera ubwirinzi, kuzamura ubudahangarwa bw'umubiri, umubiri ukamera neza. Spirulina irimo vitamine E. Vitamine E irinda kanseri zitandukanye, by'umwihariko mu gufasha imyororokere myiza no gufasha uruhu gukora neza kugira ngo umubiri ubashe gukora neza. Spirulina by'umwihariko ni nziza cyane kuko ikungahaye kuri vitamini B1 iramfosha ubwonko, irinda kwibagirwa abantu bagira ikibazo cy'amazinda. Spirulina ifite vitamini B complex. Izi vitamine zikungahaye mu gufasha zikize cyangwa se zifite umumaro wo gufasha ubwonko gukora neza nk'abantu bagira ikibazo cy'amazinda, kwibagirwa ndetse n'abantu bagira ibibazo by'amaso, kutabona neza. Harimo vitamini B1, harimo vitamini B2, harimo vitamini B3, harimo vitamini B12, harimo vitamini B8, harimo vitamini B7, harimo vitamini B6 ndetse harimo vitamini B4. Iyi Spirulina izo vitamini zose bivuze haruguru zo mu bwoko bwa B arizo vitamini B complex ni nziza cyane mu gufasha umubiri gukora neza. Vitamini B1 irinda kwibagirwa ndetse na vitamini B2. Vitamini B7 ituma umusatsi udapfuka. Vitamini B8 nayo nuko ifasha umubiri gukora neza cyane nko kubaka globule blanc na za globule rouge. Vitamini B12 byo muzi byikora ndetse na vitamini B6 ni nziza cyane ku bantu bagira vitamini B12, irabafasha mu mikorere myiza y'uturemangingo tugize umubiri. Spirulina ifasha abantu bagira ikibazo cya kwashiakoro cy'imirire mibi na za marazime bitewe n'intungamubiri zikoze zifasha umubiri gukora neza. Spirulina ni nziza ndetse no ku bantu bashaka gukora umubiri, igituza, bituma agira inyama nziza zisobanutse kandi zumutse zidafite uburwayi butandukanye. Spirulina ni nziza cyane ku barwayi ba diabete na hypertension, n'abafite umugongo, n'abafite imitsi
ibarya, afite ibibazo mu ngingo, afite ikibazo cy'umunaniro ukabije wa hato na hato, igira uruhare mu gukora amakolesterol ku mwijima, ukifasha umwijima gukora neza, igafasha umutima gukora neza, igafasha ibihaha gukora neza, igafasha impyiko gukora neza. Irimo vitamine zikomeza amagufwa, irimo vitamine zituma imitsi ikura, igatuma amaraso atembera mu bice by'umubiri bitandukanye. Ni nziza mu gukura imyanda mu mubiri itera kanseri. Iyi sipirulina irihagije mu gutuma abasirikare b'umubiri biyongera. Ni nziza by'umwihariko kuko umuntu ayikoresheje agira ubuzima bwiza. Ni nziza ku gifu, abantu bafite igifu gifite amayiseri, sipirulina ni nziza. Sipirulina irihagije kugira ngo uyikoreshe ugire ubuzima bwiza. Ndetse na vitamine ziyigize ni nziza ku bana kugeza ku bantu bakuru bageze ku myaka 95. uwo ari we wese arayemerewe rwose, kuko iza kuvura ikibazo cyo kutabona intungamubiri zitandukanye kandi zuzuye. Sipirulina igizwe n'ibinini 100. Ni indyo yuzuye, c'est un aliment complémentaire, aliment protecteur, aliment énergétique et aliment constructeur. Harimo ibirinda ndwara, harimo ibyubaka umubiri, ndetse harimo by'umwihariko n'ibiterambaraga. Sipirulina rero nta handi wayisanga muri ivuriro Kunda Ubuzima Health Care. Kunda Ubuzima Health Care, kwita ku magara yawe ni inshingano zacu.